Shalom. Ubuntu bw'umwami Yesu ubane namwe mwese aho muherereye. Ino umunsi mushya nanone umwami aduhaye kugira ngo dusabane nawe mu ijambo rye, by'umwihariko tumenya kuko ntakintu ashaka nk'uko kiruta kumenya kandi tukamenya neza cyane. Turimo tureba by'umwihariko umukiza uwo ari we. Who is Jesus? Yesu ninde? Imana ninde? Kandi turi bandi. Ariko mu by'umwihariko buriya ni mbishyize ku mugaragaro ubundi nako mbyoroheje, bishatse kuvuga eventually iyo umenya Imana urimenya. Ndagira ngo ubone iryo sano, isano y'ibyo bintu uko mbivuga. Numenya Imana uzimenya. Numenya Imana uzimenya, ariko kandi none ushaka kumenya Imana bidaciye muri Kristo Yesu, kuko niho duhishurirwa, bidasubirwaho ishusho yuzuye y'Imana Data itarigeze ibonwa cyangwa imenywa mu bindi bihe byose byabayeho cyangwa byabanje. Ndagira ngo nanone bisobanure gutya kugira ngo birusheho kugufasha, ufashe urusheho gusobanukirwa. Nta muntu n'umwe nk'uko tubona muri Bibiliya itangiriro, mu gitabo cy'itangiriro igice cya mbere batubwira ngo Imana iravuga iti tureme umuntu ishusho yacu ase natwe. Now benshi muri twe kwemera ko twari mu ishusho y'Imana. Noneho ubwo ndi gushaka kuguhuriza uburyo Data umwana donc Kristo Yesu ahuriye na Data, ariko kandi aho nanone ibyo bihuriye natwe. Kuko urumva niba utarimo ubwo bivuze ngo ntibikureba, ariko niba urimo bifite aho birakureba ijana ku ijana. Kandi ariko sinshaka kuvuga ko bikureba nk'ibintu bisanzwe, ahubwo ndi gushaka kuvuga ngo birakureba kubera bifitemo amakuru ukeneye kumva ndetse yihutirwa. Mu itangiriro batubwira yuko, igitabo cy'itangiriro batubwira yuko Imana yaturemye mu ishusho yayo. Right? Twese twaremye mu ishusho yayo. Now, ahubwo ikibazo nushaka kwibaza ubundi ishusho y'Imana ni iyihe? Mu gitabo cy'Abaheburayo aho turi ku gice cya mbere umurongo wa gatatu twari twasomye ngo uwo kuko ari ukurabagirana k'ubwiza bwayo n'ishusho ya kamere yayo. So kumbe ishusho y'Imana ni Kristo. Uwo kuko ari ukurabagirana k'ubwiza bwayo n'ishusho ya kamere yayo. Si umuntu aremwe mu ishusho y'Imana, ndagira ngo wumve icyo man umuntu aremwa
hagendewe kuri Kristo ni ukuvuga ngo ishusho yuzuye ya muntu originale ishusho umuntu agiye gukura ishusho ni Kristo. So Kristo niwe originale wakuwe ishusho umuntu yagize mu itangiriro. Ubwo baratubwiye ngo niwe ishusho y'Imana. Si kandi umuntu yaremwe mu ishusho y'Imana. So bivuze ngo umuntu yaremwe afite ishusho y'Imana. Bityo umuntu wa mbere Adam yari ishusho y'ishusho y'Imana. Ubwo bishatse kuvuga ngo hari ishusho yari afite ubwo nkunda kubyita fotokopi kuri originale. Originale ni Kristo, fotokopi ni Adam. So umuntu rero aremwa Imana ishaka kumurema ntabwo yashaka kumugira fotokopi y'ishusho yayo. Kuko ishusho yayo ni Kristo. Ahubwo yashakaga ko agira ishusho yayo yuzuye. Muri make, uko Kristo ameze ariko n'umuntu amera. Ubundi iki nicyo cyari igitekerezo cy'Imana kuva kera kandi yarabisoje. Ndagira ngo wumve iki. Niba koko Imana yarashakaga kutugira abana bayo kugira ngo ukwari Kristo ariko natwe tumera, birumvikana ko niyo Adam aza kwitwara neza ntakora icyaha, Adam yari kuguma ari ishusho y'ishusho y'Imana. Ariko icyo Imana yashakaga, yashakaga abana bameze nka originale, bameze nk'umwana w'ikinege wa se. Ni muri ubwo buryo yagombaga gutegura no gutunganya uburyo twahinduka abana. Mu guhinduka abana rero icyo yakoze, yafashe uwari umwana umwe witeka, the eternal son of God, umwana uhoraho witeka, yambara umubiri. Mu kwambara umubiri ubwo ni ugusa natwe, ni ugushushanywa natwe, ni ukumera nkatwe, ni ukutwambara. Yaratangiye gushyira mu bikorwa cya gitekerezo yari afite cyo kutugira abana nyabo, ku buryo tuvuga ko twabyawe nayo bidasubirwaho. So Kristo kuza mu isi yashakaga guhindura bari abana ngo data aryoherwe nk'uko yamye ashaka kuryoherwa n'igitekerezo kimwe shaka umuryango. Aha abantu ari abana banjye bankomokamo ngo icyo nuzuye nabo kibasangize. Ubundi uwo busabane buri hagati ya data n'umwana aba ari bwo busabane bwacu na data iteka ryose ritagira iherezo. Ubundi ng'umugambi nyamukuru si no kuturema ngo tuyiramye tuyishimire, ibyo si nabyo byibanze. Ikibanze cyari ukudusangiza ikifite, kuko urukundo rwayo rwatuma yiherera n'ikifite yonyine. Umwanditsi rero yatubwiye hano mu Baheburayi igice cya mbere umurongo wa gatatu ngo uwo ni we shusho, kuko ari ishusho ya kamere yayo. Si umuntu yari akiri ishusho igihe yaramwaga mu ishusho, ntabwo yari originale, yari ishusho y'ishusho, ishusho nyayo yari Kristo. So Kristo igihe yaraje kugira ngo noneho abisohoze byose. So gukandagira kwe ku isi, yaraje gukora umurimo ukomeye, kuduhindura abana. Muri uko kuduhindura abana, tumaze guhinduka abana, nibyo twasomye twasorejeho ejo ku murongo wa gatandatu. Hatubwira ngo kandi ubwizongera kuza n'ifura yayo mu isi izavuga iti abamarayika b'Imana bose bamuramye. So byamusabye ko yambara umubiri, icyo ni kimwe. Icya kabiri, bimusaba ko asanga uwo muntu yarangiritse, umuntu yakoze icyaha, umuntu yarangiritse. Bisaba ko akemura icyo kibazo cyo kwangirika kwa muntu abyishyizeho. So umuganga ahinduka umurwayi maze abiciraho iteka, abishyiraho iherezo ku musaraba. Ubwo ikibazo cy'icyaha, amaraso aramenwa, igitambo kiraboneka, umuntu aracungurwa, umuntu arakira, maze harengaho ikindi kitigeze kiba mu mateka ari nacyo
abantu bose bazemera iki bazemera yuko yari umugabo udasanzwe you know nabandi bose singomwe ngabantu baba abakristo bemera ko mu mateka hari umuntu witwaga Yesu kandi yari a good man yari umuntu mwiza yari a moral teacher yari umwarimu wigisha iby'imico myiza n'imyitwarire myiza nk'umuntu wahinduye societe mu buryo umwe cyangwa se ubundi ariko naho ngaho uzahantu wonyine haza n'ikibazo ni ku rubingo rutandukanya urubingo rugaragaza ukuri urubingo umuntu agera hagahitamo niba ari bubyemere cyangwa kubera ko biba bimurenze rwitwa umusaraba they will agree bazemera byose kugera ku musaraba kuko nuzanamo kuzuka kizaba kibaye ikindi kuko uyu nguyu niba agiye kuzuka then arenze kuba wa mwarimu mwiza wa mwigisha mwiza wa muhanuzi arenze kuba umubyeyi mwiza arenze kuba inshuti nziza arenze kubugaburira abantu bizanye mibindi kuko ntabwo wapfa kuzuka uri umuntu usanzwe kandi cyamubayeho cyitwa resurrection kuzuka ubudasubira mu iborero iki rero kiba mu muzuko niho hari kuba igitangaza ba bantu bari basanzwe yambaye ba bantu yasanze bandu yakabacungura ba bandi yasanze bakeneye akabamenera amaraso akastaka ku musaraba ati birarangiye agiye kubakorera ikintu aricyo kigiye kubinjiza muri zanzo di data yari afite kuva kera cyabaye muri resurrection cyangwa mu muzuko aricyo gufata noneho ba bantu akabinjiza muri divinite mu bumana so muzuko wa Kristo ni utwinjiza mu bumana incarnation kwiza mwisi ubumana bwinjiye mu bumuntu hanyuma mu muzuko ubumuntu bwinjira mu bumana Imamu umuntu bwari butarinjira mu bumana nuko yagombaga gukemura gukosora amakosa yose yabayeho yakozwe uhere kugiye cy'Adamu namara kubikora habeho kutubyara mu bumana kutubyara muri data nicyo gituma Yohana tatinye kuvuga ngo abo baba babyawe ntibaba babyawe n'ubushake bw'umugabo n'inyama n'amaraso ahubwo baba babyawe n'Imana so data ubwe abatubyaye ndagira ngo rero urebe Nicyo gituma tubwira ku murongo wa gatanu w'Abaheburayi igice cya mbere ngo mbese ninde wo mu bamarayika Imana yigeze kubwira turi umwana wanjye uyu munsi ndakubyaye cyangwa ngo ivuge iti nzaba se nawe azaba umwana wanjye si iryo jambo yarivugiye arivugira kuri Kristo uyu mwanditsi ariko yakuvuga ngo uwo munsi yavuye mu bapfuye uwo munsi yazutse niwo data ari kuvuga ngo uyu munsi ndakubyaye mwibuke Yesu ntazutse wenyine turazukanye nguwo munsi havutse ibyaremwe bishya nguwo munsi havutse ibiremwa bishya bishatse kuvuga abantu babyariwe mu bumana cyangwa babyawe n'Imana ku murongo wa gatandatu aravuga ngo kandi ubwizongera kuzana imfura yayo mwisi nguko uko yaraje mwisi yaragarutse mwisi izongera kuzana imfura yayo ubwo ni mu muzuko ko yarahozeho arapfa none ari kuzuka subira mwisi amara mwisi 40 yereka abigishwa mbere yuko azamuka ngo azimire aburwe mu maso y'abana arahari ahatari ni mu maso ari fizike ni mu buryo bw'umubiri ariko Kristo arahari hano hose arahuzuye icyabaye kubigishwa nuko yazimiye mu maso yabo bo babonye igicu kimutwikiriza igicu kirepresenta icy'ubwiza kirepresenta ubwiza so yazimiriye mu bwiza so ni nacyo gituma umwanditsi atubwira ko akwiriye hano hose wenda ibyo tuzabibona none aratubwira ngo izavuga itabamarayika b'Imana bose bamuramye suhereye uwo munsi abantu bahawe agaciro ku buryo abamarayika bacishijwe bugufi bahinduka abakorera abantu nicyo gituma muri iki gice cya mbere ku murongo wa 14 ari wo murongo wa nyuma uravuga ngo mbese abamarayika bose si imyuki iyikorera itumwa gukora umurimo wo gufasha abazaragwa agakiza aisha kuvuga barazwa agakiza umuntu abamarayika bakorera baragwa agakiza none agakiza kabonetse ariko katanzwe na Kristo ngo abamarayika bahindutse abadukorera mbere siko byari biri mbere bari hejuru ubu kubera uyu murimo Kristo akoze atuzamuye ngo abamarayika bavuga ngo bamuramye ariko mwibuke ko twicaranye nawe
tuba tuzamuriwe icyubahiro. So imwe mu mpamvu yo kutugira abana kwari ukutugira hejuru, kudushyira hejuru y'ibintu byose. Nicyo gituma kuba umwana nibyo biro bihanitse, ofisi ihanitse, ni rwo rwego rukomeye rw'icyo data ashobora kugukorera kirenze ikindi. Imana ishimwe ko turi abana.